Mota, bite se? Sawa. Wanjyanye Kacyiru? Kacyiru. Nangahe? Kacyiru 200. 200? Cyangwa ntabwo bisa nkubwiye Kacyiru hano ntabwo wazi cyangwa? Kacyiru 200. 200? Gaho makasi. Ndakeka utazi uri. Gira vuba vuba ariko. Ndashaka kunyara. Ushaka kunyara? Ibise birenze, ndashaka kunyara. Yewe we. Nako kwihagarika wakira. Yewe we. Ushaka kunyara? Ndaje. Nguherekeze? Herekeze? Kumva ari ngombwa se? Naguherekeza da, buriya nyine buriya nagira. Cyensige nkwishyuye. Oya, ahubwo banguka, genda ubanguke. Ndaje. Inza tujyane. Oya. Ye. Ese yewe nturarangiza, nanjye ndashaka kunyara. Ese uracyari kunyara? Byose birakureba. Nukuri umva. Nukuri yareka nze. Ariko se juvane usubira. Nukuri ndaje tunyarane, nanjye naturutse iriya hirya hose mbishaka. Cyangwa uje kunyishyuza? Oya ntabwo nje kugu. Oya mbabara basi mbabara basi wenda nkoreho gusa. Yababa wembega ahantu heza. Ndahamagara inkera gutabara ribu. Reka nkozeho basi, reka ninukirizeho izuru gusa. Genda gukozaho hirya mu. Basi nukuri reka nkwereke, ndakozaho urutoki byonyine. Koza hese. Aho nshinga. Mota ngiye turasere. Reka nkozeho izuru gusa wenda no kukwishyuza nukuri. Wambabariye nukuri koko. Wanije nanjye nkumva ukuntu bimeze ko baba mana we. Motari turapfa ubuseri. Ngiye ndakwiye motori. Yo nukuri mbabarira bigiye kugira we, mbabarira bigiye kugira we yo. Sister. Salama moto. Twigendere se. Tujye hehe se kandi? Se ntago nari mbonye muri kujya gutya mvuga nti wenda tujyane da. Ushaka kumpa karifuti se? Ariko buranahana gukopa buriya heze bundi buriya ko nabonye uri n'umwana mwiza buranahana gukopa da. Naribi nukuri waba ukoze maze. Ariko Hari ahantu ndabanza kunyura nyine mu rugo, harakuntu nibagiriwe moyo, sinzi niba waza kunyihanganira nka tukanyuranayo nkagafata. Nari nzi ko ariho uvuye ahubwo. Oya, nari njyanye umugenzi iriya hirya, ahubwo nuko nari ndi kuza gutya nari mu kuyira hirya bituma nyine ngaruka, ubu ngarutse nerekeza mu mujyi. Mutuye hano imbere? Ni akantu ugiye gufata? Ni akantu ndafata mu rugo, wamerekeza tukanajyana no mu rugo wenda tukagafata, nta kibazo rwose. Ntabwo utindayo? Ntabwo ninda, kandi turaba turi kumwe, ndamutse nanatinze wambwira ati hute, nta kibazo. Nta kibazo ni ukuri. Nanjye se ko ari zo nzira? Rwose burangewe burangiye nikundiye umuntu nanamukopa, byanaba ngombwa bikazaba inkunga sinirirwe namwishyuza. Sha moto nazakugorora, uzi izuba nkuyeho? Ese bangororera ikirayi? Uzi izuba nkuyeho? Nazakugurira n'ukuri. Use uba kuri WhatsApp se? Kuri WhatsApp da. Amaso banza atara. Byanashoboka moto, none se ko Ni hano rero urabona ko nyine barimo kuhakora, ariko ntabwo nanone twanyura ku rugo tutanyweye n'amazi da. Harya unywa akariteri? Oya, ninywera karufuro. Karufuro akahe? Ka mitsingi kaka? Ni agasikoro moto. Agasikoro? Apo ndumva gahari. Se ko mbona utuye ahantu heza? Reka njyewe buriya ntabwo nikoraho, ahubwo buriya ubishatse buriya wazajya unansura rero. Ikumva none se ubu ari n'ubagiye mu kazi? Ariko twanabipanga, ese wagize ngo tubipanze ntiwaza se nyine ukagira? Naza n'ukuri. Ubu ntitwagenda umuntu ngira neza ukankura iryiriya, nibaza ukuntu ngera hano niriza. Burangiye usibye n'ibyo no kukubona njye ntumvise nanagize. Tubanze se tugere. Nagukunda. Oya ngwino nta kibazo da, ngwino rwose. Niho mba. Hano ni iwawe? Hano ni iwanjye da. Waza rwose. Akantu uje gufata ubundi ni agake. Reka tubanze twicare hariya tugire. Kukinga se turatinda? Oya nyine ndagira ngo tutagira, ariko ndumva nawe sibyo. Nyine ese ubu ntabwo ubu nta nubwo unaniwe? Sha mota nihutaga ni ukuri sha. Ubu se akantu wambwira ngo uje gutora basi reka ngusaba akantu gato. Agakiza. Reka tube twicaye gatoya tugire. Gato konyine moto, gato. Gato. Rwose ni gatoya. Sha mota gato gusa, sibyo? Ni ukuri. Ese hano ubana nande se? Sha njye ndibana. Nibyo uribana hano? Ubu ntugire ikibazo ngo hari umuntu wagira gute. Se mota no kuryama se ubwo birimo? Sibyo ko nyine nawe jya wegera hino di. Ese ariko ubu ni akantu waruje gutora? Ni akantu rwose nje gutora, ahubwo nyine kuba nyine ukuremo inkweto. Ariko muta akantu kavuyemo gukura. None se nyine ndumva ikibazo. Umva ikibazo. Kavuye gukuramo inkweto kagiye gukura. Nyine umva ikibazo nyine. Nese hako ari kumukeka. Ubu koko uragira ngo umukeka nanjye n'ubundi ndazikuramo. Uzambwire nze nkumese. Ubwo se waza koko? Mbese nawe ugiye gukuramo inkweto? Nyine none se njye sindakandagira ku mukeka, nyine ndagira ngo umukeka utaza kugira nyine. Nahuye na rwangendanye koko? Oya ntabwo ari rwangendanye none. Ariko se ubwo koko urabona nagira koko na nyine urumva ntabwo nakandagira ku mukeka nkandagijeho inkweto. Ahubwo burangiye kuguha akantu kakazami nugashobora ndaguhemba. Basi se turahita tugenda? Reka nkwereke, banza ugire amaguru gutya. Gute se kandi? Gutya nyine ugafata nk'amaguru nyine yawe gutya, sibyo? Gutya. Ese iki nicyo kizami uvuga? Shaho ufite amano meza shaho. Urama ayo gukoresha inzara se? Ayo ndayaguha rwose nta kibazo. Ahubwo nyine none se nyine umva nkubwira, ngiye kukubaza akantu gatoya. Akahise kandi. Reka ndebe ko ikariso yawe nkwira. Nese kuri guseka. Nese muta cyambere cyo nambaye ikariso y'umweru. Nyikuyemo ivumbi ryajyaho. Oya nyine nyikuremo uyambare wongere uyikuremo yindi. Ndebe ko inkwira. Moto yo ni imico. Oya nyine ngaho reka nkwereke, sibyo? Reka nkwereke, washobora kuryama gutya. Ako mota nese nibyo kuryama. Kuryama byari Nyine birimo. gutya ukaryama gutya nyine. Ako mota sha, uri umwana mubi. Gutya nyine. Mota, ibyo bintu ntabwo ari byiza, ni ukuri. Oya mota. Oya, ni ukuri. Oya mota, oya, mbabarira, ni ukuri. Akantu kavuyemo kuryama, kavuyemo ibizame. Oya, ni ukuri, ariko si- Akantu kamotari. Sibyo. Motari, waretse ariko. Mota, waretse kandi. Mota, reka nkubwire, ibintu uri gukora ni ukuri ntabwo ari byiza. Ni ukuri, reka nkubwire, ni ukuri. Motari, waretse. Ariko se koko Motari, waretse. Kuri huma, reka nanjye ntabwo ndi umuntu.